Tubanje kubasuhuza, Nkiza Real Estate, aha turi ni mu karere ka Rwamagana mu ntara y'Iburasirazuba, hano i Nyagasambu turi kureba inzu igurishwa. Inzu kadasitere iragurishwa miliyoni 12 n'ibihumbi 500. Inzu y'ibyumba bine, salo, dushe mo imbere, n'ahagenewe sala manje, hari igipande cyo kuri salo. Iyi nzu ikaba irimo zigurishwa make ugereranije n'aho iri n'uko ingana, yari hafi uzamukiye ku isoko rya Nyagasambu. Inzu ikaba igurishwa miliyoni 12 n'ibihumbi 500, bagahita gushyiramo ibyo birahure. Ndumva aribyo byaburaga, andi masuku yose arakozwe, irakinze, irapavomye, purafo irimo. Ubusanzwe nk'uko mubizi, Kiza Real Estate iramamariza ikanabagurishiriza imitungo yanyu ku biciro mwifuje. Ariho twari mu karere ka Rwamagana ani Nyagasambu, inzu igurishwa miliyoni 12 n'ibihumbi 500, waza ukigurira. Kundi basubira guhamagara 0 7 8 10 13 12, aho ushobora kuba ufite imari ushaka ko tukwamamariza kugira ngo ubone umukiriya, watubwira tugera kuri tele tukayifata tukayishyira ku rubuga, cyangwa se waba ushaka imari yo kugura nabwo tukugeza kuri tele tuba tuzi aho ziri. Tubanabagurishiriza n'imitungo itimukanwa, harimo modoka, moto, amagare, ibikoresho byo mu rugo n'ibyo mu biro, byaba ibishya cyangwa se ibya okazio. Ushobora kuba ubifite ushaka umukiriya, cyangwa se uri umukiriya ubikeneye, hose turabafasha. Rero twari mu ntara y'Iburasirazuba, karere ka Rwamagana, hano i Nyagasambu niho twarebaga inzu igurishwa, n'ibyumba bine na salo, dushima imbere n'agenewe salamaje. Murakoze rero, nakagaruka. Ciao ciao. Kiza Real Estate ku bufatanye na Inyumba Afia. Aho ni ho honyine mu Rwanda, muri Afurika y'Iburasirazuba, Afurika yose no ku isi yose, ni ho uzasanga imitungo yimukanwa, imitungo itimukanwa, ibibanza, amazu n'ibindi bijyanye nabyo, ndetse n'amamodoka, amamoto. Didira TV Show bakwigisha ikoranabuhanga ryose rijyanye na telefone, amapassword, ama computer, ndetse bakakwigisha ibyerekeranye na interinete n'ubundi buryo bwose wakorana n'ama application agenda yaduka. Ibyo byose ni kuri Didira TV Show. Ibyiza byinshi biriho n'ibizaza ni kuri Kiza Real Estate.